hanyuma wabwira umuntu ko intara y'amajyaruguru yisize hehe mu myaka ine wari umaze yo intara y'amajyaruguru navuga ko yisize ahantu heza ntabwo navuga yuko yarigeze aho igomba kubigeze ariko mu gihe cy'imyaka isaga itatu hafi igiye kuba ine narindi yo hari byinshi byagezweho ntabwo navuga ko byagezweho na Gatabazi ahubwo byagezweho n'inzego zose twakoranaga kuko ubundi twari dufite inshingano kandi tunafite inshingano kuri iki gihe yo gushyira mu bikorwa gahunda politiki ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'imyaka irindwi kugera muri 2024 rero nagize umugisha wo gutangirana n'iyo manda muri 2017 ndeba ibipimo twari dufite icyo gihe hareba n'intambwe imaze guterwa nkabona intara yarageze ahantu hashimishije kubera ko iyo urebye mu iterambere ry'ubukungu ukareba ubuhinzi uyu munsi bwo guhuza ubutaka guhinga igihingwa kimwe guhinga ibigori ugahinga ibirayi ubu umusaruro uri kugenda wikuba inshuro nyinshi ibibazo byari biri mu baturage mu buhinzi bw'ibirayi habagamo ibibazo byinshi mwajyaga mubyumva mwigwa mubyandikaho mwese ibibazo byari mu buhinzi bw'ibirayi byarakemutse abahinzi b'ibirayi barahinga bakagurisha bakabona amafaranga bagatera imbere hari ibibazo by'amazi mu baturage twamazanye kwa Perezida wa Repubulika muri Gicumbi amazi ku baturage yarageze hafi kuri 48% uyu munsi bageze kuri 73% mu gihe cy'imyaka itatu kandi bafite n'imishinga minini nirangiza iyo mishinga iriho ikorwa ishobora kuzageza ku gipimo cya hafi 85% tukazagera mu mwaka wa 2024 twujuje rya 100% n'ubundi twifuza muri rusange mu ntara yacu nk'akarere ka Rulindo kari imbere gafite 92% by'abaturage bashobora kugerwaho amazi meza ndetse bakafite n'umugambi wo kuzizihiza umunsi mukuru wo kugeza ku baturage amazi meza 100%. Akarere ka Burera nako kamaze gutera intambwe kageze kuri 74%. Akarere ka Musanze kageze kuri 82%. Kandi bafite imishinga minini nko muri Burera bafite imishinga minini yo guha abaturage bari muri ya misozi yegereye n'umupaka amazi ku buryo n'ibishobora kugerwaho bizaba bishimishije. Akarere ka Gakenke kari muri 72%. Ariko gafite ariko na ku mishinga yatangiye meze neza nkaba mbona iyo ugereranyije n'icyo gihe hari ibikorwa bimaze kugerwaho byiza iyo ugiye mu mashanyarazi nayo akarere ka Musanze niko kazi imbere kuko gasanzwe gafite n'ibikorwa remezo by'amashanyarazi n'ingomero zinyuranye kandi ari n'umujyi karageze kuri 63% bisaga hanyuma kakakugerwa n'akarere ka Gicumbi ka Rulindo kageze kuri 51% hanyuma n'akarere ka Gicumbi kageze hafi kuri 49% ariko mu Gicumbi hari imishinga minini yo gukomeza guha abaturage amashanyarazi n'akarere ka Burera kakiri kuri 43% hari imishinga minini irimo gukorwa nimara kurangiza bazaba bazamutse bageze muri 60-70% ku buryo 2024 twizera ko abaturage bose bazaba bafite amazi nako bazaba bafite amashanyarazi n'amazi kuko nyakubahwa Perezida wa Repubulika bibifuriza ingorero zigenda zibona amashanyarazi hari amashanyarazi ava ku mirasire hari n'amashanyarazi ava ku ngomero kandi ingomero zirimo gukorwa nibwira yuko zizihutisha noneho umubare wagomba kubona amashanyarazi mu gihugu ubu ngubu dufite imihanda ufite umuhanda wa Serukomo ukomeza ukagera Nyagatare warangiye kandi watangiye muri za 2017 umeze neza twari dufite umuhanda wa Base Butaro Kidaho nawo wagomba kuba warangiye ariko haza kuba ibibazo bya finansoma kandi Leta y'u Rwanda yarabisobanuye birumvikana nkumva nidukomeza gushyiramo imbaraga umuhanda nawo ukazakorwa iyo ugeze muri gahunda ya Girinka mu Nyarwanda mu Ntara y'Amajyaruguru twagomba kuba twahaye abaturage inka zigera ku
mirongo itandatu n'umunani na magana abiri na cumi n'imwe niba nibuka neza ibihumbi mirongo itandatu n'umunani magana abiri na cumi n'imwe ariko uyu munsi tumaze gutanga ibihumbi mirongo irindwi na kimwe zisaga mirongo irindwi na kimwe na magana inani izo nka impamvu zarenze mirongo itandatu n'umunani twagomba gutanga ni ukubera ko akarere ka Gicumbi kakomeje uwo muhigo hiyongeraho n'indi miryango ku buryo kamaze kurenzaho inka ko zagomba gutanga maze kurengaho inka ibihumbi cumi na bitatu ubwo iyo tuvuze inka tuba tuvuze umuryango hamaze kurengaho imiryango ibihumbi cumi na bitatu nayo imaze kubona inka mu karere ka Burera naho umubare wagomba gutanga bamaze kurenzaho inka ku miryango ijana na mirongo inani n'umunani ariko iyo ugiye muri Burera nako muri Gakenke usanga bakibura inka mirongo icyenda n'umunani cyangwa ijana zo gutangwa kugira ngo nabo buze ijana ku ijana muri Musanze barabura inka igihumbi kugira ngo nabo buze ijana ku ijana kandi bazishyize mu ngengo y'imari hagiyemo n'izijyanye no kwitura no kuzitura kuri bamwe uko babyita zizaba zirangiye muri iki gihe cy'umwaka n'utaha akarere kari inyuma mu gutanga inka ni akarere ka Rulindo ariko nako katewe n'uko mbere bajyaga bakorera ku mibare itari yo tubasaba gusubiramo neza no kureba inzu ku nzu ababonye izo nka koko dusanga baracyabura inka zigera ku bihumbi bitanu magana atatu twaganiraga no muri ino minsi ko twifuzaga kuzizihiza umunsi mukuru wo gusoza gahunda ya Girinka mu Ntara y'Amajyaruguru mu mwaka byibuze wa bibiri na makumyabiri na rimwe makumyabiri na kabiri ariko bitarenze bibiri na makumyabiri na rimwe turimo ubwo rero nabo barasabwa gushyiramo imbaraga kugira ngo byihute izo nka rero zahinduye ubuzima bw'abaturage umukamo w'amata urazamuka tunakora n'ubukangurambaga kugira ngo abaturage banywe amata bayahe n'abana babo kugira ngo turwanye ibintu bijyanye na malnutrition ndetse n'ibintu bijyanye no kugwingira kw'abana gusa ku bijyanye no kugwingira kw'abana cyangwa na malnutrition ubundi ntabwo bivuga ko abaturage badafite ibyo barya ahubwo hari igihe ubukangurambaga bwo kubasobanura no kubigisha uko bagomba gukoresha indyo ikwiye buba butakozwe neza bigatuma abana nk'imiryango ifite yeza usanga umwana yaragwingiye kubera iki bambaramuha ibirayi n'ibishyimbo bakamuha ibigori n'ibishyimbo bigeretse bakumva ko bamuhaye ibiryo bihagije yabonye amata akayajyana ku isoko kandi akibagiwe ko umwana we nawe agomba kuyibona rero aho ngaho abayobozi b'uturere twari twarumvikanye ko bagomba gushyiramo imbaraga ku buryo basobanurira abaturage ko inka nyakubahwa perezida wa repubulika yatanze ntabwo ari izo kujyana amata ku isoko ntabwo ari izo kujyana ku isoko ibagira ngo babone inyama ni izo kubanza mbere na mbere kugaburira abana guha abana amata guha abana poroteyine zikomoka ku bworozi zikomoka ku bworozi hanyuma noneho uko umusaruro ugenda uzamuka bagasagurira amasoko bari bamaze kugera ku musaruro mwiza nka Gicumbi bari bamaze kugira hafi litiro zirenga ibihumbi ijana ku munsi bakamye mu gitondo gusa ku buryo banabonye isoko nyaryo kuko mu byo nyakubahwa perezida wa repubulika bemerera harimo uruganda rwo gutunganya amata ushobora gufata amata yo muri icyo gice cyose ndetse tunanashima ko harimo kubaka uruganda Nyagatare ruzakora amata y'ifu ariko uruganda rwa Gicumbi narwo rukwiye kubaho ruri ku cyiciro cyarwo rugafata ayo mata ndetse rwa ngombwa rwamara no kuyafata no kuyatunganya rukaba rwayoherereza n'izindi nganda nazo zikongera zikavanamo ayifu uko bishakwa ubwo rero kwigira inka ni ikintu kimeze neza tumaze kugeraho hanyuma urebye nk'umujyi wa Musanze muri uyu mujyi wa Musanze nagezeyo harimo ibibazo bamwe badashaka kubaka bamwe bafite za amagambo ibihuha bamwe babwirwa ko umujyi wa Musanze ntawe wakubaka metaje zigeretse zirora rero yavuze ko zitazahirima cyangwa zigatebera abandi bumva ko ubutegetsi hari abashobora kuzaza ejo n'ejo bundi batagomba kuba bubaka ubungubu amafaranga bakayabika mu bikarito no mu bimuga tuganira umuntu ku muntu ugasanga umucuruzi afite umushinga nta cyangombwa afite cyo kubaka tumaze kubashishikaza no kubegera kuko no kubabwira buri wese umwe umwe abantu barubatse mu mazu kubaka amazu asaga cumi n'angahe manini cyane ubona hariya ku muhanda wa Musanze ariko ubona hari n'andi ari inyuma hari n'amazu meza aho bita za Nyarutarama muri Musanze aho bita za mu Kizungu hose hari amazu ahenda usanga Nyarutarama yinahe Kigali cyangwa se Kagugu
hari nabandi bantu bafite imishinga yabo yo gutunganya amazu akiriritse yo gucumbikamo hari amahoteli arimo yubatswe hariya muri imyaka itatu hubatswe inyenyeri hoteli z'inyenyeri eshanu ebyiri zikomeye cyane ku rwego rw'isi ariyo Singita ariyo One and Only ariko bakaba na Bisate Lodge ikomeye cyane na izwi ku isi twatashye umunsi natangira akazi bwa mbere yatashye na nyakubahwa Perezida wa Repubulika ariko hakaba n'andi mahoteli ariyo amakoro lodge meza hari amahoteli yo mu mujyi hari za Fatima za Classic Hotel izo zose zije ubu ngubu ari noneho n'abandi bafite n'ibindi bito bito ariko ugereranyije na karere birimo biri ku rwego rwo hejuru mu mujyi wa Gicumbi naho umuhanda warahanyuze tugeje imihanda yindi izashambikiraho abantu batangiye kubaka amazu meza ama etage meza turashikaza abacuruzi kugira ngo bakomeze bajyeyo babafashe kugira ngo baboneke serivisi za ngombwa kuko uriya muhanda uzava Nyagatare ukanyura Gicumbi ugiye kuzongera ubuhahirane zogiye kuzongera traffic abantu bagenda ari benshi bakenera serivisi babandi bavuga ko nta wacumbikirayo nta urarayo n'abacurikaza ukirikare ko bahaguruka ba bagashora imari hariya hanyuma n'izo nganda tuba tuvuga nazo ziba zongera akazi mu rubyiruko twatse amashuri hafi imirenge yose amashuri yanga yabanza amashuri yisumbuye abantu ubu ngubu bigaga bakora kilometero bitandatu bitanu umunani ubu barimo kwigira hafi twubatse za TVT nyakubahwa Perezida wa Repubulika yaduhaye amahirwe yo kujya ngo tubone za TVT buzirimo kubakwa muri Burera muri Gicumbi ndetse n'iya Musanze ya Kinigi izo TVT zigezweho zifite za section zisubiza ibibazo by'abaturage nk'abakora amashanyarazi akora amazi urumva ko amashanyarazi yiyongera mu baturage bazajya ku ijana ku ijana n'amazi hakeneye aba elektrisiye hakeneye abaporombiye urwo rubyiruko rero rwaza gushaka akazi Kigali bigiye aho ngaho uwo mwuga bashobora gufasha abaturage muri za instalation mu kubasanira mu kuba gusana biba byangiritse tuzazamo na za section z'ubwubatsi urumva amazu uko agenda yiyongera abafundi bakera bubakaga inzu z'ibiti cyangwa se bubakaga nkarakara akeneye bubaka amakaro akeneye bubaka amakoro akeneye bubaka za ruriba abo bagomba kwiga muri izo za TVT bakavamo bafite umwuga utuma badashobora kujya kwirwa batekereza kwambuka imipaka ikindi iyo urebye nka nk'uruganda rwa sima hariya rwatangiye kubaka muri 2018 uyu munsi rurarangiye rukora toni zigera ku 180 ku munsi urimo gushyiraho umuyoboro wa kabiri kugira ngo uzagere gukora toni 3,600 ku munsi isoko uyu munsi rya sima mu Rwanda isima rituruka Musanze mu minsi iri imbere nijya mu mahanga izajya ituruka Musanze kandi byatanze akazi ku bantu benshi ari byo byo mu mashuri ari byo by'abaturage ari byo by'izo nganda ari byo by'amahoteli n'amazu abaturage bubaka muri iyo mijyi byose byahawe akazi urubyiruko banyuranye ku buryo n'abandi bamaze kugira ibyo biteza imbere mu buzima bwabo bwa buri munsi iyo urebye Gicumbi ifite umushinga witwa Green Gicumbi umushinga wo guteza imbere no kubungabunga icyogogo cya Muvumba ko amazi ya Muvumba akomoka ku Murindi no muri za Rugezi hari umushinga wo gukora amaterasi y'indinganire gufasha abaturage kubona imbuto kubona amafumbire kubakira imidugudu no kubaha akazi nk'urubyiruko bafasha gusazura amashyamba yabo ku buryo muri iki gihe cyari gishize bari bafite abakozi basaga 17,000 bakoresha hirya no hino ni ibintu biba bishimishije Gicumbi turimo no kubaka ingoro y'umurage wo kwibohora ku Murindi ku buryo ku Murindi hazaba hari ubukerarugendo buhoraho tujya amahirwe tukabona n'imihanda iteganyijwe ibyo byose bizatuma kari agace gatera imbere ikindi wenda umuntu yavuga ni mu bijyanye n'ubukerarugendo kuko navuze mu mahoteli ariko amahoteli menshi nayo yatanze akazi ku bana ku rubyiruko noneho no guhahira abaturage n'amafaranga ava mu bukerarugendo muri parike nasiyonali hari 10% mbere ryari 5% nyuma ya 2017 byabaye 10% amafaranga avuyemo ahabwa abaturage mu buryo bw'imishinga mu buryo bw'imibereho myiza yabo ku buryo bagenda babona iterambere umunsi ku munsi hari ubuhinzi bw'icyayi bukomeza kwiyongera ndetse n'icyayi gishyashya
nk'icyayi cya TVR gikorerwa muri Cyoharukere kitari gisanzwe gikorwa dufite bafuga ko bakoze plant yabyo twatashye mu mwaka wa 2020 umwaka ushize kumuni nabo bongera ubuso bw'icyayi banongera n'umusaruro w'icyayi kivamo ku isoko biriyongera abaturage babona amafaranga menshi babona bonus babona ibintu bidasanzwe ku buryo ubuzima bwahindutse ibyerebyo mu buhinzi bw'ikawa nabwo bwateye imbere cyane ibiti byariyongeye by'ikawa muri za gakenke muri za gicumba hitwa za mayogi afite ikawa ku isi yose yari ya kabiri ugiye muri gakenke hari abaturage bafite amakawa asigaye agera ku rwego rw'isi ari aya mbere ku buryo ngo muri no minsi muri gakenke mu minsi twasuye abantu abahinzi ba kawa barimo gutegura kugira uruganda noneho ukuri kawa kugeza kawa ijya mu itasi umva barista ya mashini yararangiye ikawa nziza kandi y'umwimerere ndetse bateganya no gukora amakawa adafite n'umwe n'amafumbire ku buryo abakenewe hirya no hino ku isi ari hot gum umva ari ibintu bishimishije ubuhinzi bw'imbuto ubworozi bw'inkoko zitanga amagi zitanga inyama njya mwigeze kubibona amagi yabaye menshi tuyashakira amasoko hirya no hino mu gihugu tuyaha n'abana ngira ngo ibyo iby'iterambere ry'intara y'amajyaruguru ntabwo wabivuga ngo bivemo ariko ntaho turagera turacyakeneye gukora byinshi turacyakeneye ko abaturage bongera umusaruro ku buso kuko dutuza abaturage uko abaturage bagenda biyongera na ku buso bwo guhinga bugenda bugabanuka ari nayo mpamvu hari imidugudu muri buri karere imidugu intangarugero y'icyitegererezo yamaze kubakwa muri buri karere kose kuko ari uturere dutanu two mu ntara yacu y'amajyaruguru tugenda dushyiramo abaturage tubavana mu manegeka tubazana mu midugudu myiza numva hamwe no gufatanya n'abikorera cyane cyane bo mu majyaruguru twakoranaga neza twabahaye ijambo twabahaye umwanya bafite ubushake kandi no mu misoro tugenda tuza imbere ndetse no warumbajije ngo kuva najyayo twageze na performance nziza mu mihigo mu mwaka wa 2018 2019 ku buryo twari aba mbere mu gihugu hose ndetse no mu biterambere twageze digital number ya progress irenze 0% twageze hafi gatatu ngira ngo iyo biteranyije rero n'umujyi wa Kigali ufite byinshi ariko nawo urimo abanyamajyaruguru benshi hano mu mujyi wa Kigali abaturage bo mu majyaruguru bafite ama etage maremare bafite ama hoteli bafite ama restora baje guteza imbere umujyi wa Kigali ariko banafite n'inshingano yo gusubira inyuma bagateza imbere aho bakomoka ku buryo rero hari byinshi byakozwe dushima ariko hari n'ibitarakozwe nabyo tugomba gushyira imbaraga cyane cyane nko guteza imbere isuku umwanda ugacika mu majyaruguru ntabwo ari umuco wabo ubundi ariko nka Musanze ifite urugendo rukomeye cyane kugira ngo abana babo bagire isuku hari byiza bikorwa kubera ko iyo muhanyuze mukabibona mukabona ibintu bishayininga ariko tushaka kugira ngo koko birusheho bigere no mu rugo rw'umuturage buri muturage nawe abone ko iyo suku ibyo byiza bigenda byubakwa nawe agomba kubibona iwe mu rugo dushaka ko umuhanda wose shorongi kuzamuka tuhavugurura abantu bakwinjira mu majyaruguru bakabona koko binjiye ahantu hari iterambere hari ibikorwa byabaye muri rurindo bya Valedamu ya Muyanza ifasha abaturage ku buso bugari gushobora guhinga sezo zose badahagaze kubera hari ibikorwa byashyizwe by'imiyoboro y'amazi byashyizwe mu mirima yabo kugira umuturage ahinga igihe ashake akaba afite amazi mu murima we agahita yuhira n'undi nawe akaba afite mu murima we ku buryo buri wese igihe ashake yabona nacyo ni igikorwa kidasanzwe twasize hariya hanyuma dufite za MCC nyinshi mu bijyanye no gutunganya no kwakira amata kandi zikora neza ariko twifuza ku isoko nyine riboneka ry'amata ry'umukamo wose ngira ngo ni byinshi kimwe n'ibijyanye n'ubuzima mu buzima bitaro za poste de sante ubu ngubu twari dufite poste de sante zisaga 240 hafi 330 ngira ngo kuri 416 dukwiye kuba tugira ariko hari uturere turi imbere cyane nk'akarere ka Burera
kafite sa poste de santé hafi 63 kuri 63 nazirindwe bagomba kugira urumva basigaje hafi zitageze ku 10 kugira ngo buri kagari kose kagire poste de santé so ama centre de santé yo dufite ama centre de santé ijana 8 nukuvuga ngo hari mirenge ifite centre de santé zirenze byinshi cyangwa zigeze kuri 6 kundi twagombye kuba dufite imirenge 89 mu majyaruguru ariko dufite centre de santé zigera ku 104 nikikwereka ko ubuvuzi bwegerejwe abaturage ndetse tuvuyeho ibitaro bya Gatonde bitangiye gukora nacyo ni igikorwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika yaremereye abaturage mu majyaruguru muri kiriya gice cya Zandusu Gatonde mu Bukonya ishuri rya kaminuza rya Butaro ryigisha mu rwego rw'umuzamahanga ritangiye kwagura ku buryo ishobora kuzakira abantu bagera ku gihumbi abanyeshuri bagera ku gihumbi kandi biga ku rwego rw'umuzamahanga barimo abanyarwanda bahagije kugira ngo bazadufashe mu buvuzi bw'ibanze bw'abanyarwanda n'abaturage bacu ndetse bashobora no kuzabona bajya bakora no kujya guhangana ku rwego rw'umuzamahanga mu mirimo hirya no hino mu bworobona ko mu buvuzi rero harimo achievements nyinshi bitaro byakinzira bikora neza bitaro bya za centre de santé hirya no hino zigezweho hagiye no kubakwa n'izindi ku buryo twibwira yuko ku bijyanye n'ubuzima ndetse na performance yacu ku bijyanye na mituelle akarere ka Gakenke ni aka kabiri mu gihugu kandi n'ibipimo dufite bimeze neza ari muri gahunda ya ejo heza yatangiye ubu ngubu ibipimo byose tugenda dusanga uturere twose turengeje 100% ariko tushaka ko abantu benshi babona amafaranga akabageraho biciye muri za VUP ariko bakanazigama muri ejo heza ku buryo bazasaza neza turakomeza kubibashishikariza hari amasoko yubatswe afasha abaturage kubona serivisi kubona aho bacururiza hari n'ibindi bikorwa umuntu atavuga mu kanya gato ya nk'aka ngo azabirangize gusa igikuru nuko abaturage bo mu majyaruguru abakozi icyo bakeneye gusa ni uguhabwa serivisi nziza ni ugukemurirwa ibibazo ni uguhabwa umutekano turawufite ngira ngo muri iki gihe nari ndiyo nagize na experience yo guterwa n'abacengezi ariko kubera ubukangurambaga twakoze ku baturage mu myumvire yabo uyu munsi abaturage bo mu majyaruguru ntibashobora kwemera ko umwanzi yahinjirira ntibishoboka kandi umwanzi ashobora kuba yarigeze kugira igihe cyo kwibeshya agatekereza ko yakwinjira mu majyaruguru akumva kuba ko ari aho abayobozi bamwe abategetsi bamwe ba kera bari batuye kumva ko yahinjirira ariko abaturage bo muri Musanze muri Burera muri Gicumbi batuye n'umupaka wacu na Kongo na Uganda bariteguye nta muntu ushobora kubinjiriramo byaragaragaye ngiye ubwanjye gitero kigitangira umuturage niwe wampamagaye mpamagara umukuru w'ingabo zari zihari ndamubwira ni umuturage ambwira amakuru nk'aya murebe ku buryo twaraye duhanahana amakuru duhere ku makuru y'umuturage yatanze undi wa kabiri ampandi undi wa gatatu ampandi ku buryo abaturage baduhaye amakuru y'aho umwanzi yishe abantu ariko abaturage nabo biteguye kuba bamugota ku munsi wa kabiri ingabo zitabaye abaturage bose bafatanye n'ingabo bajyana nazo ku buryo abaturage aribo bari basigaye bafata abacengezi mu ntoki bakabafata bakabakiza ingabo abihishe mu misarane bakabavanamo abihishe mu bihuru bakabavanamo abacengezi birabashobera abashoboye guturuka baraturuka abandi barafatwa abandi barapfa iyo myumvire rero nayo ni igikorwa kizima twishimira mu majyaruguru tunifuza ko gikomeza kandi tugakomeza kwibutsa ko umutekano abaturage nibo bagomba kugiramo uruhare mbere y'uko inzego z'umutekano ziza gutabara kuko abaturage batambaye inifomu akenshi babona amakuru kurusha abasirikare bambaye imyenda ya gisirikare yego rimwe na rimwe inzego z'ibanze zo zitakoze ubukangurambaga neza ngo bajye ku marondo ntihabura utubazo tumwe tw'abantu biba ari nayo mpamvu navugaga kare tugitangira ko abayobozi b'inzego z'ibanze bakwiye gukoresha inzego z'urubyiruko inzego z'abagore ingaga n'ibindi byose bifasha abaturage mu myumvire kugira ngo urubyiruko rushobore guhanga imirimo rushobore gufashwa kugira ngo rugere ku mafaranga rushobore gufashwa kugira ngo rugere ku isoko kugira ngo tugabanye umubare w'abashomeri byibuze buri wese ashobore kuba yagira icyo yinjiza mu mufuka we kumva rero ari
challenge dufite nk'igihugu cyo kujya ngo abantu babone imirimo kandi dufatanyije bizagerwaho.